FDNB, kujeni FDNB n'abagore banyu FDLR, n'abakuru babo FARDC, n'abarumuna babo wazaumbwa, wazakufa, wazabule. Abo bagore banyu muze hano mwese uko muri bane mbabwire. Ubu ngubu imbuga nkoranyambaga mwaziyujuje ngo kandi ngo Kagame, ngo kandi Kagame, ngo Kagame yapfuye. Ntimuzi ibyo murimo, ntimuzi ibyo muvuga. Niyibeshye apfe, yibeshye gusa apfe murebe. Kuko niba hari umuntu ubarindiye amahoro no kuba uyu munsi mugihagaze ni Kagame ayisoye. No kuba uyu munsi mugifite izina rigihagaze mu karere ni ukubera Kagame. Aramutse yibeshya akarinaga uyu munsi, twabumva mu mateka. Kuko hari aba muvuga ngo Kabarebe, dufite ba Kabarebe ibi, RDF ifite ba Kabarebe 330 bashobora guhita bagaba amashami gutya, tugahita twumva ngo Uvira tombe, Bujumbura tombe, Uvira tombe, Kinshasa tombe, tugatangira kujya tubiga mu mateka gatoya. So Kagame abashyiramo imiyaga mudashobora kumva. Uko arinze u Rwanda niko arinze u Burundi, niko arinze Kinshasa. Gutya kuba mugifite agahenge no kubera Kagame. Ariko yibeshya akaba, tukumva ngo birarangiye, abana bari aho ngaho ba Kabarebe ishyano ryose na ba Kagame bandi bo batabashyiriramo imiyaga, batabashyiriramo imiyaga, batanabaha n'umwanya wo guhumeka, ni benshi. So niba hari ibintu mukwiye kuba musengera, mukwiye kuba musenga ngo wewe Mana dufashe Kagame atanarwara n'igicurane, atitsamura. Ni ukuri kw'Imana, mugasenga Imana kugira ngo atanitsamura, kuko yitsamuye gake n'umwuka ugatinda kugaruka, akavuga ati te, akagumayo kumara iminota ye. Mu kanya gatoya muhita mwumva ibyo bice byose tombe, Uvira tombe, Bujumbura tombe, Kinshasa tombe, finish. So keba nayo.